Kavukire French. Ariko mbere yuko mvuga kuri ku mutwe witwa RNC, reka mbanze mvuge kuri Kayumba Nyamwasa. Mwumva Kayumba Nyamwasa ni iki? Kayumba Nyamwasa, niba hari umuntu w'umuhemu ubaho, ubuhemu murabuzi? Niba hari umuntu w'umuhemu ubaho watangaho urugero rw'ubuhemu, ni Kayumba Nyamwasa. Kubera ko Kayumba Nyamwasa icyo yabaye cyo mu ngabo za RPA yarakigizwe, ntabwo yakigize. Nta n'igitangaza yakoze mu ngabo za RPA n'urugamba rwo kubohora igihugu cyacu yavuga na kimwe ati nakoze aka kantu aha naha ku buryo nagahemberwa. Nta na kimwe afite yavuga, ahubwo yagiriwe neza igihe cyose. Hari ukuntu umuntu agira amahirwe mu bihe bitandukanye bitewe n'ibihe uko biteye, akagira amahirwe akagendera ku bandi agahabwa akagirwa icyo ari cyo. Ariko iyo ari umunyabwenge buke, iyo ari umuhemu mu buzima bwe, iyo nta burere agira, iyo ari umunyamusozi, ibyo byose abipfusha ubusa. Kayumba ni umuhemu. Reka mbatangire jewe uko muzi. Kayumba ajya kujya mu gisirikare cya Uganda cy'inyeshyamba za Uganda za Museveni 85 nijye wamujyanye. Twariganaga muri universite, ari imbere yanjye imyaka ibiri. Jewe njya mu ishyamba nkora training, muza guhabwa mission yo kugaruka kugira ibyo nkora mu mujyi wa Kampala, akazi ka gisirikare murakazi. Ngarutse kubera ko Kayumba nari muzi n'abandi twiganaga nk'umunyarwanda, arambona abona nagarutse kuko yari yazi ko nagiye. Ubwo Kayumba we yari yaramaze gushaka ibipapuro byo kuzajya gukora muri Afrique du Sud. Afrique du Sud icyo gihe bwari ubutegetsi bwa apartheid bw'abazungu. Niho yashakaga kujya gukora, yabonye n'impapuro ashaka kugenda. Abonye ko twagiye mu ishyamba tukagaruka, ati ndacikanywe, ati burya ibi bintu ejo byazavamo ikintu. Ansaba kumutwara. Kayumba namutwara mugeza mu ishyamba kwa Museveni 85. Jana nagiyeyo mu mpera 84. Noneho Kayumba garutse tumaze kubohora igihugu cya Uganda. Urumva yari private usanzwe nk'abandi, ariko nyina yarangije lisansi ari umuroyi. Icyo gihe buriya imitekerereze y'umuntu itangira kare. Yegera abayobozi bakuru, akora shuguri, ibyo bita shuguri mu gisirikare. Baba mukubise kuba administrateur, assistant administrator mu province y'amajyaruguru ya Uganda yitwaga Gulu. Ubwo urumva abonye umwanya, arashuguritse. Kwa kundi buri gihe umuntu ashakisha bantu b'ibitekerezo bafitemo igo n'inyota yo kwihutira kugera ku bintu, abagezeyo. Akigerayo ubwo yari private, mu kanya gato ababonye udufaranga muri Uganda byarashobokaga, aragenda muri J1 agura akagarade ka Suriyetu. Barakaguraga, arakagura. Akaguze ubwo barakabonye. Abandi twarabupfiriye, twagiye kuri za kadete turahenya turapfa. Umwaka n'igice dututubikana kuri kadete, abatanzania baducubuwa batumereye nabi kugira ngo uzabone ka Suriyetu. Ariko we aciye ubusamo kubera utwo dufaranga yabonye, ari administrateur, agura akagarade. Arangije kugura akagarade, yafite udufaranga agura akamodoka vuba cyane. Urumva abandi baratekereza gutaha, baratekereza kubohora igihugu, we already aragura akamodoka. Yajya kumanuka Gulu akamanukana insyo za zindi
zisya uburo, zisya ibigori, akazikura agapakira ku kamodoka ke akaza akagurisha. Urumva ubusambo bwatangiye kera cyane. Ubwo abageze igihe cyo gushaka umugore, urumva wafite udufaranga, twebwe turacyari aho turarwana n'igisirikare, ashatse umugore. Ubwo ndabagereraho ubuhemu bwa Kayumba butangirira. Ashatse umugore, umunsi yashatse yakoze ubukwe, yashakishije uburyo bwose bushoboka ko hagira umusirikare mukuru uza kumuvugira ijambo mu bukwe. Ndibuka ubukwe yabukoreye ahantu hitwa Kitante ku mashuri. Arashakisha, aragerageza, atuma abantu bamwingingira His Excellency Perezida wacu, icyo gihe ari umusirikare mukuru mu ngabo, ngo aze kumuvugira ijambo mu bukwe. Ariko ni bya bindi byo gushaka ubukuru, byo gushaka ibyubahiro no kwereka abantu. Perezida yaraje, araza amuvugira ijambo mu bukwe. Ntabwo yagombaga kumuvugira ijambo mu bukwe, ntabwo byashobokaga. Nta naho bari bahuriye, ntaho bari baziranye, ntibari barabanye, ntibari baregeranye. His Excellency yari mu batangiye urugamba rwa Uganda mu basirikare 27 Museveni yajyanye nabo mu ishyamba. Kayumba ntaho bari baziranye. Arashugurika, ibintu bye byose mubona ko ari ubusamo. Ubwo ababonye ubusamo, abonye perezida, abonye His Excellency amuvugira ijambo. Ndamwibuka rwose ahagaze imbere amuvugira ijambo umunsi w'ubukwe. Ubundi mu muntu, mu bwitonzi, mu neza, umuntu nk'ubwo waguhaye icyo cyubahiro, nawe ineza urayimwitura. Ariko Kayumba ni umuhemu. Ubuhemu bwe butangira icyo gihe. Tugeze Kagitumba, urugamba rutangiye. Kayumba ntabwo yari mu basirikare bakoze igitangaza, ntaho yarwanye Gabiro, ntaho yarwanye Nyagatare, ntaho yarwanye Mimuri, nta muntu n'umwe wamubonye ku rugamba. Ariko ibyo abantu bavuga, yariho hariya mu marashi yanyuza Nyagatare ngo yibinka. Urumva hari akavuyo, murabyumva intambara nayibabwiye uko yari imeze, ko itari yoroshye. Muri ako kavuyo abandi ni inkomere, abandi bararwana bajya imbere, abandi bararaswa bajya muri za parike, aduya arabirukansa, we ari mu marashi aragira iki, aririnka. Twumvise ko yibaga inkaji, barabimbwiye icyo gihe. Kandi ngo akazijyana ahantu hitwa Masaka, akazipakira Masaka. Habagayo umugabo murengezi ngo witwa mwene wabo, yitwa ngo ni mwene wabo, ngo inka akazijyanayo. Inkuru yavuzwe iba ariyo. Aho His Excellency aziye mu byumweru 2 bya mbere by'intambara, yasanze ibintu bimeze nabi. Abantu ntabo, nubwo tuvuga ko twateye tuvuye mu ngabo n'iki, abantu bafite capacities bari ntabo, ntabari bahari. His Excellency ngira ngo bahura gutyo, aramwibuka ko wenda yamutahiye ubukwe ko yabaga mu majyaruguru ya Uganda, amugira umukuru w'iperereza. Ntabwo nzi uko byagenze, ariko nagiye kumva numva yabaye umukuru w'iperereza. Icyo ngicyo gusa ubwacyo, mu bantu bari bahari bandi bose, kuba ari we His Excellency yahisemo akamugira umukuru w'iperereza muri RPA, nabwo bwabyo yakabimushimiye. Afite ubuhemu butangaje. Aba mukuru w'iperereza, ubwo kuba mukuru w'iperereza yari afite privilege abandi bose badafite. Yagombaga kujya aho ashatse, abandi uko barwana bagira gutewe, yabagara aho ngaho, nta kintu na kimwe cyamushyiraga muri danger, nta na kimwe. Kayumba iyo His Excellency aza kubikora nk'uko yabikoraga abandi, akamubwira ati mushyize muri iyi mobile, genda ujya kuba OC, genda ujya kuba Platoon Commander, cyangwa se genda ujye kurwana. Uwo munsi Kayumba uko muzi yari guturuka urugamba akagenda. N'ikimenyimenyi mu matariki 25, tariki 25 z'ukwezi kwa 10, nari ahantu hitwa Nyamiyonga, ahantu habaga ranche militaire.
uko ingabo zahungaga niho twese abenshi twahuriye. Kayumba yaraje icyo gihe, ndibuka na General Charles Kayonga yaraje arahansanga. Noneho Kayumba hadusanze, ndi kumwe na Kayonga, mbona Kayumba yakanuye amaso, mbona amaso yamuvuye mu mutwe, mbona afite ubwoba. Noneho mu mvugo yatubwiraga atangira kutubwira ko intambara yananiranye, atangira gusa n'utubwira ngo tube twasubira Uganda duhunge. Ibyo bwanjye arambajije niba ibipapuro byanjye nkibifite by'amashuri. Njye na Kayumba turarebana turaseka, turamubwira tuti Kayumba, iyi ntambara izarwanwa, tuzayirwana kandi tuzatsinda. Ibi ni ibibazo bisanzwe bihari by'intambara, ntabwo twebwe dushobora gutekereza guhunga. Ariko yabaye nk'utubwira ngo tugende, ngo dusubire inyuma duhunge, twambuke umupaka dusubire Uganda. Icyo kintu ntabwo nzakibagirwa. Yahahamutse ameze nabi. Ubwo bari bataramuha uwo mwanya w'ubukuru bw'iperereza muri RPA. Bamaze kumuha umwanya w'ubukuru bw'iperereza, arashikama, arakomera, abigitangaza. Noneho agira patriotism iruta y'abandi, atangira kwerekana ko ari we ukomeye. Kandi ubwo yari mu nzira zo guhunga, zo gutoroka. 9 kuri Noheli, ku itariki 25, ahantu hitwa Kanyentanga muri Kiyombe, FAR yari yatugabyeho ibitero bikomeye cyane. Abitwa ba Colonel Zungize bazanye za Savent 120, agashyira nka 128, akaducucuma ahantu mu ntoke za Kiyombe aho ngaho. Indege y'iki FAR tumereye nabi. Hari abasirikare bakuru, burya mbabwira iby'urugamba nihuse, ntabwo nagiye mu madetaye, ni byinshi cyane. Byageze aho abasirikare bamwe bakuru bicara babwira nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ari we wari uyoboye urugamba, baramubwira Kayumba ari muri abo ngabo, baramubwira ngo dusaba Ubugande budutiza ahantu muri Moroto ni ku mupaka aho Uganda irangirira mu majyaruguru, ku mupaka wayo na Kenya na Ethiopia na South Sudan. Ngo badutize kidepo muri parike, ngo dusubireyo dukorere organization. Ariko mu by'ukuri yari amayeri, bari bumvaga batsinzwe, yari amayeri yo guhunga urugamba. Kayumba yari mu ba mbere basabye His Excellency ko Uganda yasabwa kudutiza kidepo ku mupaka wayo na South Sudan na Kenya, ngo duhungireyo tujye gukora yoga, tuzabe tugaruka. Ntawe Kayumba ntiyari kuzagaruka, barabeshyaga, batinyaga urugamba. Aho niho nyakubahwa Perezida wa Repubulika yafatiye icyemezo cyo kudukura aho ngaho atujyana mu Birunga. Nibwo twagiye tujya mu Birunga. Ni nabwo ku itariki ya 23 z'ukwa mbere yagabaga igitero cyo gutera Ruhengeri no gufungura abanyururu hano muri Ruhengeri. Ubwo Kayumba uko intambara yagendaga byaba ari byiza akaba mwiza, byaba bikomeye agahinduka. Twaje kugera 1994 amasezerano yarusha amaze gusinywa. Amasezerano yarusha amaze gusinywa byavugaga ko tugomba kuvanga na FAR. RPA ikavanga 40%, FAR 60%. RPF yari yarabyemeye. Duhindura amagrade kuyakura mu yagorira ya kinyeshyamba tuyashyira mu ya za leta ya convention. Nyuma bigaragaye ko dushobora kuvanga ingabo, hari abantu bake bamwe bavugaga ko bo badashobora kuvanga. Of course barabyumvaga ngo nituvanga FAR izadutsinda mu bigo, itwice 40% kuri 60% atubazatwica. Abandi ibyo biganiro twarabiganiraga ku Murindi, twarabiganiraga na Alex Kagame. Ndibuka tubiganira na Alex Kagame
twebwe tuvuga tuti nibavanga natwe tuzavanga, afanda hazagwa natwe tuzagwaho, tuzajyana nawe. Kayumba yari mu bantu wabonaga bavuga ko badashaka kuvanga, ko ahubwo bareka abantu bamwe bakihitiramo abafite icyo bazakora ntibajye mu gisirikare. Kayumba nibyo byari ibitekerezo bye, kimwe n'abandi. Abandi simbavuga kuko bamwe baracyanahari bari mu ngabo, ariko kubera ubwoba abasirikare bandi bo ntacyo byari babwiye, ariko abo bakuru nyuma uko byagendaga ibiganiro by'imishyikirano biza kugaragara ko hari imyanya izatanga. Bavuga ko RPA izafata umwanya wa gendarmerie, igafata n'umwanya wa chef d'état-major wa armée adjoint député, igafata n'umwanya wa député w'abajepe, igafata n'ibindi bigo gutyo sinibuka neza, no muri defense na defense. Noneho muri icyo gihe nibwo His Excellency yatangaga promotions, aha abantu amagrade. Kayumba yisanga mu bakoroneli full canon, kandi niwe uza amategeko. Noneho aza kubimenya ko ari we bazagira uwa gendarmerie, ari we FPR izatanga uwa gendarmerie. Cya gitekerezo cyo kuvuga ngo we ntazaza mu gisirikare arongera kivaho, asubiraho, kubera ko azi ko agiye kuba chef d'état-major wa gendarmerie. Murumva ko ibyo buri gihe byabaga ari imibare, ibyo buri gihe yabaga ari imibare, ikimwaranja ikimugira mukuru akaba ari cyo yihutira. Ibyo ndabyibuka neza, ambaze kubwirwa ko ashobora kuba chef d'état-major wa gendarmerie kuko ari umwanya wa FPR, yarongera arabyimba bigitangaza. Ariko bundi iyo tuvanga gusa bakavuga ngo baramushyira muri batayo Huye, yari kwiruka, ntabyo ari kujya. Yari yavuze ko we yajya mu batari buvangwe mu ngabo. So murabyumva ko we n'ukwireba ntareba abandi. Buriya muri urugamba rwose rwo twarwanye harimo abantu bakeya. Iyo tuvuga ubwitange bwa RPA, gukunda igihugu, kwitanga, ntabwo abantu baritangaga, ariko ntabwo haburamo abikundaga, ntaburagamo ibisambo. Nabo ngabo mubona n'ubundi bari bibigarasha bari hanze. Of course birumvikana Kayumba aje intambara irangiye mu guhagarika jenoside yabaye deputy chief of staff wa gendarmerie, sibyo? Noneho ubwo ababonye umwanya ukomeye, arakomera pe, arakomera. Noneho aza no kuba ngira ngo chief of staff wa gendarmerie. Ibyo byose mvuga ni neza, ntabwo yabyigiraga, sinuko hari habuze abandi babikora. Ni neza yagirirwaga. His Excellency we yatarakujugunya nta kibazo, aguma guha umwanya. Ariko abantu b'ibicucu b'ubwenge buke ntibaba babibona ko we abayubaka system. Of course niba azi inenge za Kayumba akamugira chief of staff wa gendarmerie, akaza no kumugira chief of staff w'ingabo, bo bayoberwaga ko ahubwo arimo ategura leadership y'ingabo, ko bimuha umwanya kugira ngo ategure leadership. Si uko atabagazi inenge zabo, ariko inenge muri leadership hari igihe ushobora kuzemera kugira ngo zigufashe gukemura ibindi bibazo. Nta kamara wari uhari muri RPA, nta kamara n'umwe wari, nta utashoboraga gusimbura, kandi akazi kagakomeza kagakorwa. Nta n'igitangaza cyarimo cya kamanda muri RPA. Nababwiye ko decisions zose kuva twagira bya byago kugeza duhagarika jenoside n'uyu munsi, decisions zose zifatwa n'umukuru w'ingabo, n'umugabo w'ikiringa w'ingabo, niwe uvuga ati iki. Abandi bose basimburwa kandi ntagire n'igihungabana. Kayumba rero ndashima, ni umuhemu uturuka ku bunyamusozi n'uburere bukeya no kwikunda. Niyo mpamvu 94, 95
jenoside imirambo ikiri mu mujyi, Kayumba we yari mu bintu mu mazu arubaka amafamu. Nyagatare yose, Umutara wose yafashe, uze gufata ahantu haruta akarere ka Musanze na Nyabihu muri uru Rwanda. Mu kanya gato yagejeje ibihumbi 2,000 n'ubwo Kayumba. Nibyo ngibyo abashakisha icyo yapfuye na system yacu, ngo yapfuye na perezida se wapfa iki nawe? Perezida icyo wapfa nawe ni ugukora amanyanga, nta kindi ni ugukora amanyanga. Hari amanyanga, hari yakwemera igihe gitoya akurwaza, ariko hari limiti yaho atakwemera. Kayumba rero yageze kuri limiti, biba biranze nyine. 2001 hari intambara y'igicengezi hano, murayizi, hari intambara y'igicengezi. Kayumba ubwo yaratinze urumva ko yaramaze kubona byinshi, yaramaze kubona Chief of Staff wa Gendarmerie, amaze kubona Chef d'Etat-Major w'ingabo. Ubwo igoye cyangwa se inyota n'ubusambo, igifu cyari kitaruzura, ashaka ibindi. 2001 yipangira kose atabwiye perezida, akoranye n'umuzungukazi wari ushinzwe ububanyi n'amahanga mu Bwongereza. Yipangira kose. Chef d'Etat-Major w'ingabo yipangira kose. Hari umusirikare wipangira kose, yipangira kose, abifashijwemo n'uwo muzungukazi, abifashijwemo n'igihugu cy'abaturanyi. Dore ko buri munsi nageze aho mba deputy we, mbajuwe deputy chief of staff. Buri munsi akambwira ko yavuganye na perezida w'igihugu cy'igituranyi. Nkambaza, ariko uzi kuri chief of staff w'ingabo z'igihugu, wowe ushobora kuvugana na perezida w'ikindi gihugu uri chief of staff w'ingabo z'igihugu? Commander in chief wa hari ukamucaho ukavugana na commander in chief w'ingabo z'ikindi gihugu mukavugana? Ati biba bizwi. Urumva iyo umuntu ari mukuru akakubwira ati biba bizwi, ubwo uhita wumva ko nyine hari icyo babiziho. Nkicecekera, ariko nkabona ko bitari proper, bitari byo kuba umukuru w'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda yavugana n'umuperezida w'ikindi gihugu cy'igituranyi, noneho utazi n'ibyo bavuganye. Ariko nyine akatubeshya ati ni ibintu byari bizwi. Ubwo urumva ko hari icyo yashakaga. Icyo gihe agiye 2001 agiye kujya muri iyo kosi, yashugurikanye n'uwo muzungukazi ububanyi n'amahanga. Je nari hano mu majyaruguru muri aka karere, muri ubu burere, Rubavu, Nyabihu, Musanze, ndwana n'abacengezi. Ari nabwo twabarangije bwa nyuma, dufata ababemera n'abandi bose. Kayumba ari muri Etat-Major arampamagara ati ngwino usigare mu biro, ati ngwino usigare mu biro, ati kuko jewe ejo nzagenda njya kwiga. Azajya kwiga. Ariko se Kayumba, ntubu koko usize igihugu cyatewe uri chef d'Etat-Major ugiye kwiga? Ibyo ujya kwiga ni ibiki? Ati oje musibye ngibyo byihorere. Aturibaza ko intambara zo mu Rwanda zizarangira. Ati wibaza ko ari wowe uzarangiza intambara zo mu Rwanda? Ambwira gutyo. Ndambwira ntoke ibyo ari byo byose je ntabwo ndi buze muri Etat-Major ushaka usigira, jewe ndaguma hano ndwana n'abacengezi. Yafashe inzira aragenda agera mu Bwongereza. Ibyo yakoze mu Bwongereza, inama yakoreraga mu Bufaransa, abavaga mu gihugu cy'abaturanyi bajya kumureba bagakorana inama, ibyo byose byaganishaga aho we yari amaze kugera. Uko yagendaga azamuka na ya nyota, of course inyota y'ubucucu, kuko ntiyarazi ibyo arwana nabyo. Ararangiza kwiga mu Bwongereza, aragaruka. Agarutse asaganye na chef d'Etat-Major General, nta hakigiye. Ariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika amukora SG wa NISS, mukuru w'iperereza mu gihugu hose. Urumva aracyamujya gute? Aracyamurwariza, aracyarwaza ngo arebe ko hari ikizavamo, cyangwa se ko ikibyimba kizameneka. Atirengagije ko yipangiye kose. Nibyo navugaga nti niba hari umuntu w'umuhemu ubaho,
twari twanabona muri iyi system ni Kayumba, kuko n'abandi bose bapinze nta wabonye nk'ibyo Kayumba yabonye, n'abariho uyu munsi nta urabigezaho. Ageze aho ubwa NSS abuvaho abambasaderi mu Buhinde. Ubwo kuba ambasaderi mu Buhinde kubwe yarageze ahangaha akajya kuba ambasaderi, ubwo we ni nkaho yarakajwe, yivumbuye ibintu byacitse, yasuzuguritse se ubundi icyo yagezeho Kayumba yakoze muri izi ntambara niki. Hari abasore bajya badusetsa, yigeze ari chef d'état major 987 turwana na XFR cya gihe cya Kongo ya mbere muri za Warikare Hombo. Yagiye kujya ku rugamba kureba, agize ibyago hageze akubitana na haduyi n'indege za Mobutu zaje, yumvise ngo akadege aravumbuka yikubita mu rufunzo, ariko ntiwari uhararetse, ni Siza wari uhari, Siza wari uhari, ni ba Mubaraka. Ngo yikubita mu gifunzo, abasirikare nibo bamujanduyeyo. Ako niko gatendo gakomeye cyane mu rugamba rwose rwo kubohora igihugu Kayumba yakoze. Niko gatendo gakomeye ku rugamba rwo kubohora igihugu Kayumba yavuga ati niho nakoze ikintu kigaragara. Yumvise indege ya Mobutu ihinze, abandi basirikare bari aho ngaho barwana na XFR, Kayumba aravumbuka yitura mu bihuru mu rufunzo, abasirikare bamushandurayo. Mushatse aba escort we bariho bagomba kuba babizi. Iyo yaje ari inkuru ariko bakabitubwira bacecetse, kuko yari akiri mukuru, bakabivuga gahoro kugira ngo atabahitana. So Kayumba rero aha aviriye mu Buhinde, agereye mu Buhinde nibwo yaje gushudikana n'umugore wari ambasaderi w'igihugu yaje guhungiramo n'ubakirimo. Barashudika, bamaze gushudika barumvikana, nibwo uwitwa Karegeya nawe wari warahunze yari yaragiye muri icyo gihugu. Ubwo Kayumba baza guhura, bapanga uko noneho bagiye kurwanya igihugu cy'u Rwanda. Aragenda ajya South Africa, ajya muri icyo gihugu, n'ubu ni hwari. Twumva ko yararashwe, ngo isasu n'ubu riracyahagamye hano ku Rutirigongo, ibindi sinzi, ariko nuko nguko isasu riracyahagamye ku Rutirigongo. Nta buja, aricaye ahantu aragaburirwa, ari mu nzu, ngo arapanga urugamba, ngo arapanga intambara. Icya mbere Kayumba azi neza ko atashobora na gato kurwana na RDF, azi neza ko atashobora na gato guhangara His Excellency ku rugamba. Ibi byose arabizi, ariko icyo akora ni indaye ahahira, arahahira indaye, kubera ko gushyiraho iki cyitwa ngo ni RNC ukabeshya abanyarwanda bagatanga abana babo, ngaho arakura abana Mozambique, arakura abana Zambia, aba bahungiyeyo 94, arakura abana za Malawi, arakura abana za Nyakivara na Shungerezi, arakura abana hano ngo za Mpororo muri Uganda, arakura abana ntuza za Mubende, za Kiboga muri Uganda, agenda akusanya ababeshya ko ategura intambara yahe. Kayumba ntashobora kurwana n'umunsi n'umwe, ntiyapanga. Kumenya ko ari umuswa Kayumba, umuntu ubana na His Excellency y'imyaka yose, ukaba utagira n'ubwenge bushobora gupanga na section y'intambara ngo ube na section commander, ntabwo bishoboka. Ubwo Kayumba nyine abo yabeshye, abo ba Mudasiru, abitwa ba Siboni n'ibindi bigarasha, arabajyana abakura Uganda, abacisha mu Burundi, abazamura ruguru muri Minembwe murahazi, mu Banyamurenge. Agerayo agumana n'umutwe ngo witwa Gumino, bigeraho birananirana. Ageze aho aribeshya cyangwa se arabeshywa, ngo nibava Minembwe bakagenda
yaramaze kugeza abantu 200. ngo nibava Minembwe bakazamuka ngo bakegera igihugu gihana imbibi na Kongo, natwe duhana na Kimbibi, ngo ahitwa Binza ahari Rudurunana. Urahabona Colonel? Urahazi? Ahitwa Binza na Nyamirimo, ngo najya agasanga Rudurunana, kuko bumvikana na Rudurunana n'uwitwa Majoro Ntirikina. Ntirikina uramuzi? Majoro Ntirikina nawe yibereye he? Yibereye mu Bufaransa. Ntirikina nawe yibereye mu Bufaransa. Kayumba yibereye Afurika du Sud. Ubwo barohereza abo bantu bose ngo begera aho ngaho ku mupaka w'igihugu duhana imbibi, ngo wenda ngo kizabafasha, ngo niko bababwiye. Abasirikare barazamuka bava Minembwe. Muzi ariko kuva Minembwe icyo bisaba? Kuva Minembwe ukazajya iriya plateau yose, ukayigeza Mwenga, ukayigeza Warungu, ukambuka Kahuzi Byega, ukambuka za Karehe, ukajya za Ngungu na Numbi, ukamanuka za Kinyana za Rubaye, ukamanuka ukarinda ugera Ntuza, ukarinda ugera Masisi. Bageze Masisi basanga ingabo za FARDC zirabateza, zirabarasa. Ndibaza ko uwacitse ku icumu ntazasubira ku rugamba. Uwo witwa Majoro Sibarapfa, uwitwa Habibu Mudasiru araswa kugura arafatwa, n'ubundi bugenda bufatwa umugenda. Uwo Mudasiru yaraje baramuzanye ari hano mu Rwanda, n'ubundi busirikare bwacitse ku icumu bwataye umutwe. Ubohereza ni Kayumba. Kayumba we icyagamije ni kimwe. Icyagamije yiyita generali, yahawe n'igihugu of course, akabeshya abaturage bagatanga imisanzu. Bagakotiza ngo ararwana urugamba. Ahubwo Kayumba icyo akwiye gukora, akwiye gutanga accountability. Akwiye abo bose bamuha imisanzu, bamuha n'abana bo kurwana, nabereke aho abana bari, nabereke n'icyo bakoze, abasobanurire ni accountability. Twebwe turi ku rugamba muri 91, ababyeyi badusangaga mu Rugano. Tugeze ku Murindi, ababyeyi bavaga Tanzania, bavaga Burundi, bavaga Zaire, bavaga mu Rwanda, bakaza tukanabatembereza n'ama unity, His Excellency akabakira, bagasura n'ama unity ya gisirikare. Abasirikare bakabaririmbira, bakabashyiraho murara. N'uwasangaga yarapfushije abana yataga afite murara, yagerayo abasigaye akabohereza ati musanga abandi, kuko abo nasanze bafite aho bazapigeza. Kayumba kuki adakora ibyo? Kuki icyambere nta hajya? Ntirikina ari mu Faransa, nta hagera ku rugamba. Sankara ari muri Komoro, ararwanira kuri YouTube kurinda bahamufatiye, akaza aboshywe mu ndege. Uwitwa Micombero ari ushinzwe iby'amafaranga muri RNC, aba mu Bubiligi. Ejo bundi yabaga yambaye ikoti, winter yamukubise imbeho yamwishe, ategereje train cyangwa ategereje basi. Ubu ngubu baragendera muri Benz. Iyo ni ya misanzu abanyarwanda baha Kayumba, baha ba Mucombero. Naho ngaho izashirira, nta kindi naho izashirira. Bakwiye ko bamubaza imisanzu batanga, bamubaza n'abana babo bariho batanga aho bari. Bakabeshya ngo barwana muri Nyungwe, ngo bafashe Nyungwe. Abo bohereje muri Nyungwe nibatwereke n'umusirikare n'umwe uhari, nibatwereke n'umusirikare n'umwe. Ni accountability. Niba urwana, erekana aho uri, erekana ibyo ukora. Bariya His Excellency yabise ibigarasha bya bindi amakarita atagira icyari. Wanakongeraho ko ari za nzoga bita Bavaria. Abatanywa inzoga bafata ikirahure bagasuka ngo babone ifuru, ariko nta gasemburo kaba karimo, nta gasemburo n'akamwe kaba karimo. Ni ibigarasha, ni Bavaria, n'ibyo nyine. Ni ugutesha abantu umwanya. Ubu intambara ni kuri YouTube, ni kuri social media. General James Kabarebe yafunzwe, ejo Munyango yakoze iki, ejo bahora bambindurira ibintu, yafunzwe. Nibo bazafunga. Buriya Kayumba kazaza rimwe muzakabona hano, muzakabona kandi kazaza kaboshye n'abandi.
buriya bwa Jean Paul ngo buba muri Amerika ntigashobora no kugera aho ngaho bavuga ko bohereza abana, nukohereza abana bakagenda bagapfa bagashira. Jewe inama nagira bari abaturage b'Abanyarwanda bari Mozambique, bari Zambia, bari Malawi, Nyakivara, Nshungereza, za Mubende, Mpororo, Uganda hose, bibeshya ngo barohereza abana babo gushira gusa, babireke ahubwo babaze abo baboherereza abo bakayumba ba Rusesabagina bibereye mu Bubiligi, Bantirikina bibereye mu Bufaransa, bakayumba bari South Africa, barwana n'amasasa bahagamye mu matako, bababaze amafaranga batanga ari hehe, akora iki, abana babo batanze bari hehe, baza gusa. Kandi ubwo igihugu cyarabafunguriye amarembo, buri munyarwanda wese azakakirwa agahabwa n'amahirwe yo gukorera igihugu cye. Nicyo bakabaye baza gukora. Naho ibyo kurwana bya RNC na Kayumba mubyibagirwe. Na Kongo se bamaze igihe kingana iki, guhera kuri Ariri, guhera kuri FDLR, Rudu Runana, Senaredi, MRCD, bose ubu nkuko Colonel yabyise intambara ya survival, ni imibereho gusa. Naho kugira icyo bakora ku Rwanda ni ukwibeshya, nta na kimwe bashobora gukora, ariko Kayumba we ni umuhemu wa mbere, umuntu wagiriwe neza kuva kera cyane, kuri buri etape yose akagenda agirirwa neza, buri gihe cyose akagirirwa neza, ntazirikane ukuntu yagiriwe neza, agahemukira uwamugiriye neza. Uwo nguwo Abanyarwanda bamwizera bate? Abo bamuha amafaranga, bamuha abana, bamwizera bate? Intambara yo kuri YouTube iraturambiye, intambara yo muri WhatsApp iraturambiye, ubwitwa bwa Rugema Kayumba buba ngo muri Norvège, kubera ko ntacyo bakora, nta kazi bafite, birirwa bandika gusa, ariko ni ibicucu ku buryo inkuru bandika bakwiye kuba babona ko nta munyarwanda uzemera. Ejo ngo Minisitiri Sezibera ngo bamuroze, ngo leta yamuroze, n'uwarwaye bisanzwe ngo leta yamuroze. Ejo ngo yapfuye, ubeshye umuntu uko yapfuye kandi ahari, ejo se azaboneka uzavuga iki? Urabona ukuntu ari ibicucu. Abantu turwana nabo nubwo dufite imbaraga nyinshi cyane zo kubamara, ariko turarwana n'ubusa, turarwana n'abantu batabaho. Ariko umwanzi aba ari umwanzi, mwebwe nimukomeze mutyaza ubwenge bwanyu n'ubumenyi, nta kumuha chance. Ariko ubusambo bwa Kayumba, ubuhemu bwe nibwo yaziritsemo bari abantu bose birirwa bamuri inyuma ngo bazabohora u Rwanda. Ni ukwibeshya, nta na kimwe bazageraho. Murakoze. Kavukire Friend.